kuwagatandatu mvuye ku kazi yarambwiye ngo arumva ameze neza none tusaba bigere nimugoroba nk'ibisanzwe ngo arumva akeneye ko dutarama ndabwira ntabwo mfite gutarama ntibishoboka bigere nimugoroba ubwo ni mu ijoro hagati iyo ngiyo kwenda gucya mbona umuntu yabuze amahoro nicuye arambwira ngo ko ndabona hanze bameze gute ndabona ngiye kugera hagati hari iki undimo ndabona umuntu uri kumubona arambwira ngo senga utitaye ku byanyu nimara gusenga arambwira ngo ngeze aho najyaga mbabajwe n'ikintu kimwe gusa nuko Pamela atasize imbuto mu muryango wanyu
Thank you.
Thank you.
Tunashimira itorero rya Four Square kuri gahunda nziza babanye n'umuryango kuva ibi byago byaba kugeza uyu munsi twakomeje kubona ihumure mwarakoze cyane turabashimira namwe abashoboye kuboneka hano uyu munsi muje kudufata mu mugongo muje kudufasha guherekeza uyu mwana wacu mwese Imana ibahe umugisha tugiye kujya muri iki gice cya kabiri nk'uko pasiteri yarabivuze ni igice cy'umuryango ariko twese turi umuryango turi buze gufatanya gusa dushobora kuza kugira umwanya mutoya kubera impamvu z'amasaha
muze kubyihanganira ndabizi muri gahunda nkizi abantu benshi babagira bafite icyo bashobora kuvuga ariko nutabona umwanya wo kuvuga turabizi ko presence yawe hano iravuga byinshi kuri twebwe rero abatabona umwanya babyihanganire ndaza no gusaba nabantu turi buha umwanya w'ijambo muze kudufasha kugira ngo twihutishe gahunda ubu dufite igihe cy'isaha imwe hano tuze kubizirikana nkuko mubizi rero turi mu mwanya wo guherekeza umwana wacu wadusize harababibonye mu buryo butandukanye ariko nagira ngo nsabe umuntu uri buze kudufasha kuvuga kutubwira uwo twaje guherekeza uyu munsi hanyuma tuze kubona gukomeza n'ibindi nsabe Maître Patrick niba ari hafi aze adufashe arakoze nguko bivuze reka tubagezeho umwirondoro w'umwana wacu twaje guherekeza uyu munsi abenshi bafite tuno tudepliyando umva biri bworohe abo tutagezeho bakurikire bamenye uwo baje guherekeza uyu mwana wacu yitwaga Byishimo Pamela se yitwa Pasteri Rusukiranya Jean Drac nyina yitwa Kadabagizi Uzi Pamela yavutse ku itariki ya 27 z'ukwa 8 1994 avukira ku mugorore mu Bibogobogo ni muri Kongo yavutse mu muryango w'abantu 8 abahungu 2 n'abakobwa 6 akaba yari umwana wa 7 Pamela Byishimo yashakanye na Ruhumuriza Museveni ku itariki 16 z'ukwezi kwa 7 umwaka ushize bakaba bari bamaranye amezi 5 Pamela yize amashuri abanza kuri Ecole Primaire Catholique de Ngoma aho nihuye ibutare hanyuma akomereza amashuri yisumbuye muri Groupe Scolaire Gatagara ihuye nanone ibutare yaje kurangiriza muri kaminuza muri University of Tourism and Business hano Kigali ayo niyo mashuri yize kandi mu myaka ye yari yayikoresheje neza ubuzima bwa gikristu yabaye muri Sunday School kuva afite imyaka 3 cyangwa se Ecole de Dimanche amaze gukura yatangiye umurimo w'uburirimbyi muri korali y'abana ya Come to Jesus nyuma ajya muri korali yitwa Le Messager iyo mirimo yose ayikorera muri Eglise Methodiste Libre mu Rwanda Paroisse ya Ngoma hanyuma ajya kwiga kaminuza I Kigali ari naho yakomereje umurimo w'uburirimbyi mu itorero rya Power of Prayer mu itsinda ryitwa hiringirizwe cyane akaba yari umwe mu baririmbyi bayo ubu akaba yabarizwaga mu itorero rya Foswe ari naryo ryayoboye imihango Pamela yari afite ibintu bimuranga icya mbere yarangwaga n'ubugwaneza cyane kuko byagiye bivugwa muri iki cyumweru cyose yakundaga abana cyane
yakundaga abavandimwe n'abantu bose muri rusange. Yubahaga Imana agakunda no kuyiririmbira. Ubuzima busanzwe bwa Pamela yakoze mu kigo cy'ubucuruzi cyo kubaka cyitwa EPP Construction. Imirimo ya Pamela byishimo nitwayivuga ngo tuyirangize, nubwo mu byukuri yasaga n'ubizi imirimo yakoze irenze imyaka yari afite. Yari mugari nubwo yari akiri muto, yagiraga inshuti nyinshi zagiye zikorana nawe imirimo itandukanye, cyane cyane iyivuga butumwa mu ndirimbo. Akaba yaratabarutse azize uburwayi mu buryo butunguranye nyuma yo kugezwa ku bitaro bya gisirikare I Kanombe mu ijoro ryo ku itariki ya 9 z'uku kwezi muri uyu mwaka. Pamela akaba yitabye Imana afite imyaka 28. Imana ishimwe kuba yari yaramuduhaye, ubu akaba yarageze aho yicaranye n'Imana. Imana ishimwe. Rero mu byubahiro byanyu reka tubagore muhaguruke tumwibuke umunota. Kanya ashima Imana ko bonye ibirori bya nyuma bya Pamela. Bimwe twabibanyemo sinabibona ariko ibyo uyu munsi ndabibonye. Kindi ndabashimira ko musa neza, yakundaga ibintu byiza cyane. Sindi buvuge ku buzima bwe busanzwe kuko benshi babuvuze, ariko ubuzima bwe bwa Gikristo abenshi ntago babuzi nk'uko bwari bumeze. Ndavuga iminsi ibiri ya nyuma gusa ibyuko yarangije byo babitubwiye byaradutunguye. Ariko kuwa gatandatu mvuye ku kazi yarambwiye ngo arumva ameze neza, none tusaba bigere nimugoroba nk'ibisanzwe ngo arumva akeneye ko dutarama. Ndavuga ati ntabwo mfite gutarama. Ntibishoboka, turatarama. Arambwira ngo ngezeho numva ko nyuzwe, ku buryo byavuyemo no kutajya gusenga bitewe n'amasaha byadufasha. Bigere ayo masaha turongera tujya kwa muganga nyine nk'ibisanzwe, turataha twakira abashyitsi nimugoroba. Kandi batashye arambwira ngo dusubireyo, ariko kwa muganga bakambwira ko ari ibisanzwe ntibamugira hospitalize. Nyuma nibwo naje kumenya ko yari gahunda yo kugira ngo dusezerane njye nawe. Tukiva kwa muganga yarambwiye ngo ntidusengera mu cyumba, turasengera muri salo. Se kubera iki? Ndumva nshaka ko usomera ijambo. Ndamubwira ngo nta jambo mfite aka kanya, ariko we banze yarabyiyumvagamo. Ndamubwira ubwo ntaryo mfite basi senga numve ko riza. Arasenga, ndamubwira ngo rekera naribonye. Nimara kuribona soma Yosuwa 3:14 aravuga ngo nuko abatambyi, nuko abantu bava mu mahema yabo bakurikira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano kugira ngo bambukane nayo. Arambwira ngo urakoze, ibyo ni ijambo ryanjye. Bigere nimugoroba, ubwo ni mu ijoro hagati iyo ngiyo kwenda gucya, mbona umuntu yabuze amahoro nicuye ko nari nzi ko arwaye. Arambwira ngo ongera usenge gatoya tusengane. Turasengana neza cyane uko yakundaga igisirimba cyane. Arambwira ngo nishyiremo icyo akunda, shyiramo. Tumaze gusenga
arambwira ngo turatangiye tangiye iki twesenga arambwira ngo ko ndabona hanze bameze gute ati ndabona ngiye kugera hagati hari iki ndimo ndabona umuntu uri kumubona arambwira ngo senga utitaye ku byanyu nyimara gusenga arambwira ngo ngezaho najyaga irihumure mubona mfite nuko aho yagiye narahamenye kandi yarabinyibwiriye bitavuye ku wundi muntu ndabasaba ngo namwe mukomere kuko nanjye ndakomeye cyane cyane ko adakunda abantu bababara ngo babigaragaze so imana ibakomeze nanjye banye nanjye ntabwo mvuga amagambo menshi kuko amenshi amagambo ya Pamela barayavuze kuwa gatanu kari turi kumwe na Pamela n'umugabo we nibo batugemuriye mu bitaro ahantu twari turi hanyuma ndamwitegereza ndamubwira Pamela se ko mbona unanutse cyane niki ndamubwira ntabwo uzurya ndashaka yuko urya kugira ngo uzibuhe muri bakuru bawe ni wowe unanutse cyane mpita namutera n'urwenya ndamubwira ati wewe na madamu wanjye ni mwebwe bantu mfite bananutse ndashaka yuko ujya urya cyane muhana urugero ndamubwira ati urabona Kayobe ukuntu angana ati yego ujya urya ungane na Kayobe ndashaka kukubona ungana na Kayobe baranangana kuwa gatandatu mu gitondo kuko buri munsi wose mbere yuko ntangira akazi naramuhamagaraga nkamubaza Pame wabyutse gute kuva yashaka wabyutse gute umeze gute kuwa gatandatu ndamuhamagara mu gitondo ngiye kwa muganga ndamubaza Pame bite ni sawa wabyutse gute ati meze neza urakomeye ati yego none se ya gahunda nagusabye warayubahirije ntiyakundaga kunyita muzina yarampamagara ati bose nayubahirije uzayikora neza ati nzayikora neza uzarya neza nkubone mu minsi mikeya wabyibushe ati nzabikora ari kumbwira ndamubwira ati noneho nimba noneho wewe kurya bikunaniye reka ngusabe ikintu kimwe nari nsigaye mwita mukobwa wanjye twitaga abantu tuvukana twese twitaga Museveni ngo ni umukwe wacu kubera yuko niwe mutoya tukamubwira ngo wewe uri umukwe wacu noneho mfite mvuga ati nawe ubaye umukobwa wanjye ndamubwira ati noneho nimba bikunaniye kurya kubera yuko wenda none utabishoboye ubikore kubera yuko njyewe kofi nabigusabye arambwira ati se bose kubera iki wagize uruha cyane nzabigukorera nzarya mu kwezi kumwe uzaze kundeba naho yari hansezera ku itariki ebyiri z'uku kwezi umuryango wacu twese twari mu rugo iwabo ntitwayigeze tubona umwanya wo kubakira muri famiye kuko iyo umuntu yubatse iwacu twafataga gahunda yo kujya kumwakira tukamuha akaze mu rugo iwacu tukamubwira ati uraje uje mu rugo iwacu wisanzure uko wumva ushaka nuzagira ikibazo ntugaceceke uzatugane dufatikanye nitugira n'ibyishimo tuzafatikanye muri byose aho ngaho twari twapanze gahunda yo kuzajya kuganiraho turavuga ngo ntabwo dushaka kuzaganirira mu rugo dushaka ahantu tuzicara twese uko tungana tugende tujye kuganira duhita tunavuga ngo dushaka izina ryaho hantu ico gihe hari igiterane bari bavuyemo ca Karuvari bagira igiterane kigaruka ca bavuga ngo ni garukana mashimwe turavuga ngo reka natwe tuyite gutyo garukana mashimwe kubera yuko hari ibikorwa twumvaga dushaka kuzashima duhita tuvuga ngo ni season ya gatandatu nibo bariho babidutegurira iwe n'umugabo wiwe reka mbisabe ntitukayibireke
kubera yuko Pamela atakiriho tuzabikore bashimiye abantu bose nanjye ndabashimiye abantu bantabaye abantu batubaye hafi nahamagawe n'abantu ntazi ndashimira abaturanyi banjye b'inyamata bambaye hafi ndabashimiye Imana ibaho umugisha ndihanganisha Bofu Museveni turi kumwe niyo tutakiri kumwe na Pamela ari kuri murumuna wacu tuzakomeza kuguha icubahiro twaguhaga tuzakomeza kugukunda nkuko twagukundaga tuzakomeza kukubaha nkuko byari bigomba mbabajwe n'ikintu kimwe gusa nuko Pamela atasize imbuto mu muryango wanyu kugira ngo tuzajya duhora buri gihe cyose twibuka yuko Pamela hari umwana yasize mu muryango kwa Mututsi ndihanganisha famiye ya Mututsi mukomere ndihanganisha ababyeyi banje ntabwo turi kumwe aho bari kutwumva data na mama bakomere Pamela yari imbuto yeze nari nibagwa ijambo yakoresheje mu nyihanganira ntabwo ngiye gutinda Pamela yakundaga abana bacu twese umuryango wacu nta numwe Pamela atarereye noneho rimwe baraganira na mama akomeza kumuganiriza ibintu byinshi n'amazi Pamela urabona urugo rwawe ruzamera gute ukunda abana tuzagera igihe ukumvura binubye ukananirwa kurera abana bawe aje kumusubiza amusubiza muri iri jambo rikomeye aramubwira ati ma mu muryango nzashakamo ndabyizeye neza yuko nzababere inyenyeri y'umugisha rero nibi ngibi bibaye kandi uko yabivuze nuko niko bigenze ndashimira abakozi dukorana nabo bakoresha banje nababonye bari hano Imana ibaho umugisha bambaye hafi reka mbakomeze mwebwe mwese natwe turakomeye ndihanganisha umuryango wacu w'abasinga ndihanganisha bakuru biwe Yesu tuzabona cha gitondo oh igitondo gishacu bugin numunezero itwizera Yesu tuzabona cha gitondo oh igitondo gishacu bugin numunezero itwizera Yesu Yesu tuzabona cha gitondo oh igitondo gishacu bugin numunezero tuzamubona maze tubeho turi oh indirimbo nziza yamaze umwana w'intama tuzamubona maze tubeho turi Taramana na vera bose vanishe juyu muviri detse na satane tuzahora turirimba
imbere ya nebe bega umunezero tuzataramana tuzataramana